Mu Kwakira kwa 2019 abashakashatsi ba kaminuza ya Sheffield mu Bwongereza bageze ku kintu gitangaje. Ubushakashatsi bwagaragaje ko isosi y'inyanya ifitanye isano n'ubuzima bw'imyororokere ku bagabo. Ujye wumva bavuga ko umugabo ashobora kugira intanga z'ibihuhwe mbese zitujuje ubuziranenge. Dore ibitangaza ku isupu y'inyanya. Nguhaye ikaze muri iki kiganiro. Niba uri mushya kora subscribe kandi ufungure inzogera, ukore like niba ukunze ibyo dukora, hanyuma ujye muri comment uduhe igitekerezo. Amakuru dukesha ikinyamakuru cy'ubushakashatsi ku mirire cya European Journal of Nutrition, ku bushakashatsi bwa vuba buherutse gukorwa bwagaragaje ko intungamubiri izwi nka lycopene iboneka mu nyanya ishobora kongerera ireme cyangwa imbaraga intangangabo nk'uko bikubiye mu bushakashatsi bushya bwatangajwe. Abagabo bafite ubuzima bwiza bakoreweho ubushakashatsi basabwe buri munsi kujya bafata ku isupu cyangwa isosi ifashe y'inyanya yajya nko ku biyiko bibiri bakayirenza ku bindi biryo mu gihe cyo gufata amafunguro. Basanzwe bafite intanga nziza kurushaho ugereranije n'uko intanga zabo zari ziteye mbere yo guhabwa iyo regime y'isosi y'inyanya. Ibi byaba igisubizo ko kubera ihindagurika ry'ubuzima abagabo benshi bisanga bafite intanga zitujuje ubuziranenge, maze bikongera ibibazo byo kutabasha kubyara kuko basohora intanga zikennye imbaraga, maze intanga ngore ikisanga yabuze intangangabo nzima yakwiyungaho ngo bikore urusoro. Impuguke mu bijyanye n'uburumbuke zavuze ko hakenewe gukorwa ubundi bushakashatsi burenzeho mbese bwagutse burimo n'abagabo basanzwe bazwiho kugira ibibazo by'uburumbuke, kubera ko ubushakashatsi bwakorewe ku bagabo basanzwe bitwara neza mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina kandi bakaba bafite intangangabo nzima. Gusa ubushakashatsi bwabakoreweho bwerekanye ko isosi y'inyanya yongerera imbaraga intangangabo zabo kurusha uko byari bimeze mbere y'uko batangira gukorerwaho ubushakashatsi. Mu rwego rwo gufasha abagabo bagira ibibazo by'uburumbuke, ikigo National Health Service gishinzwe ubuzima mu Bwongereza kuri ubu kigira inama abagabo bafite ibibazo by'uburumbuke kurya indyo yuzuye ndetse bakambara imyenda y'imbere itabakanyaga. Nanone iki kigo National Health Service kinabagira inama yo kugabanya imihangayiko uko bashoboye kose kandi bakajya bakorana imibonano mpuzabitsina mu buryo buhoraho nabo bashakanye mu gihe cyabo cy'uburumbuke kugira ngo byongere amahirwe yo gusama. Gusa abashakashatsi bamaze igihe biga kandi bakora ubushakashatsi ngo bamenye niba koko intungamubiri zimwe na zimwe zishobora kongerera abagabo uburumbuke. Lycopene kimwe n'intungamubiri vitamine E n'umunyungugu wa zinc nibyo byibanzweho mu bushakashatsi bwabanje. Iyi ntungamubiri ya lycopene iboneka mu nyanya yagiye ivugwa ko yaba ifite n'akandi kamaro karimo nko kugabanya ibyago byo kurwara indwara y'umutima ndetse na kanseri zimwe na zimwe. Itsinda ry'abashakashatsi bo muri kaminuza ya Sheffield mu Bwongereza bakorewe ubushakashatsi ku bagabo 60 mu gihe cy'ibyumweru 12 batoranijwe mu buryo bwo gutombora gusa. Dr. Liz Williams akaba impuguke mu mirire y'abantu kandi n'uwo muri kaminuza ya Sheffield akaba n'abayoboye abashakashatsi bagenzi be muri ubushakashatsi yaravuze ati kuri ubu hari ibintu bike cyane twari dusanzwe tugiraho inama abagabo bafite ikibazo cy'uburumbuke. Tubabwira ko bagomba kugabanya ibinyobwa bisembuye kandi bakarya indyo yuzuye, ariko ibi bikaba ari ubutumwa rusange. Yongeyeho ati ubu bwari ubushakashatsi bukorewe ku bantu bake cyane kandi dukeneye rwose kubusubiramo tubukoreye ku bantu benshi kurushaho, ariko ibyo twagezeho bitanga icyizere cyane. Andrew Drackley, umuyobozi w'ikigo cy'uburumbuke cyo ku bitaro by'abagore bya Liverpool Women's Hospital Fertility Center, yagize ati kongerera abashakanye amahirwe yo gusama igihe bafite ikibazo cy'uburumbuke ku bagabo n'abagore akenshi bishobora kurinda gukenera kwinjirirwa mu buzima bahabwa ubuvuzi buhenze bitari ngombwa. Ariko yongeyeho ati ubundi bushakashatsi ku bafite ikibazo cy'uburumbuke bukeneye gukorwa mbere y'uko uwo muti w'isupu y'inyanya utangira kurangirwa abantu. Gwenda Burns wo mu kigo Fertility Network yongeyeho ati nubwo aho ubushakashatsi buri hakiri mu ntangiriro cyane, ubu bushakashatsi butanga icyizere cyo kuvugurura ireme ry'intangangabo ndetse no kurushaho gusobanukirwa imiterere y'uburumbuke bw'abagabo mu gihe kiri imbere. Muri rusange aya ni amakuru meza, ariko nk'uko abakoze ubushakashatsi babigaragaje biracyakeneye ko hakorwa ubushakashatsi bwagutse kurushaho kandi ibyo bagezeho bitanga icyizere. Hagati aho rero kora subscribe kandi ufungure inzogera kugira ngo ikindi kiganiro nikijyaho kitazongera kugucika. Twibanda kuri siyanse, amateka, ikoranabuhanga n'ubumenyi kuri channel yacu. Mwakoze kunkurikira naho ubutaha.